Ça va? Twagiye mu magambo menshi, sinakwitaho. Reka dusenge turye. Mana wizeye amafunguro, adutungire umwe, adutunge ubugingo, abatabona iby'imeza n'izina rya Yesu, amen. Shaka kukwitaho. Ubundi rero niyo mpamvu ngukunda. Oh. Ko biryoshye. Bimeze gute bro? Biraryoshye cyane. Nari nakwiteguye. Wowe urarishize. Njyewe chéri, ntabwo nshonje. Wariye, nanjye ndameze neza. Basi mbabarira ubanze. Oh, iyo ni nini. Nyine uraryoha gato. Birakunaniye? Ntabwo ufashe nabi. None se bite? Nsa. Ikeba wanjye se bimeze neza? Uzanyicisha kera pe. Ntubona ukuntu nishimye ndi hano. Ubu ni ikintu kidasanzwe n'abandi si bakwitaho. Oya. Iminsi ibiri hano nzayigaruza ishambabariro. Umugabo n'uwariye niwe uhahira ubwo ni ibintu umaze gukora biba bikomeye. Ikintu ariko wagiye urimo kumbwira, sinzi niba. Anyways baby, nyine nari ndimo gutekereza, ese nta kuntu nyine wanerinda? Nyine ndifuza ko tubyara umwana. None se urumva ubwo ari ubusabe cyangwa uri kubaza? Ntabwo mbyumva. Nyine kubera ko tubonana iminsi mikeya, sometimes ukaza nyine ari mu bihe byanjye, nifuzaga byibuze ko twazamana nk'ukwezi utajya hanze, cyangwa icyumweru byibuze nka twita. Chérie, reka nkubwire, sibyo? Urabizi ko ngukunda cyane, ariko ikibazo mfite kimpangayikishije ni ziriya ngo zindi zanjye, bari abagore. Kuba ndi kumwe nabo, sininjiye kwa Kami ni induru, kwa Kabuto ni ibindi. Rero njye ndifuza kwanza kubanza kubikemura. Nsigaje nyine utuntu dukeya, mbasezerere bagende. Ariko umwana ntabasha kumwitaho. Okay. Nyine ikintu numva gisigaye ni itaraka kugira ngo njyewe nabo turangizanye. Kandi ikindi, ntabwo nifuza ko umwana wanjye azajya kuvuka avuke se yinjira asohoka hano hahora induru. Urabizi ukuntu haba hameze iyo baje aha. So rero ndumva nshaka ko twicarana nawe tukamera neza, umwana wanjye agakurira ahantu hazima, abona se, abona nyina, twishimanye nk'uko tuba tumeze. Ntabwo nabyanga chérie, sibyo? Nyine. Kandi urabizi ko ngukunda. Urumva uragenda ngasigara njyenyine. Ngwino hano. Urabizi ndagukunda, sibyo? So rero sinifuza ikintu cyazakubabaza. Shaka ngomba uwawe ijoro n'amanywa, gusa ibanga. Mana, kadebe uwo muntu ndabona narize. Ndaje bébé, sibyo? Nsambe. Yego disi we, waraje waragaramye. Niko se nawe usigaye uzi utambwiye? Noneho aka ni akaga. Narinzi ko hari sema. Bite se sho? Dore ni sawa. Niko se? Reba Rira. umugabo n'umugore. Hey. Murakeye. Wowe Ari se niko? Ndebera, ese aheruka guhaha? Ego komana, ngo Iminsi dore hano ibiri ese atagera. Murya inyama? Aguhahira Arya inyama n'ibishyimbo. Aguhahira inyama, twe n'ibishyimbo kubiduhahira byaramunaniye. None reka nkubwire, iminsi 2 ntabwo Ntabwo nigeze- yazaga iwawe. Reka reka, warahaheruka? Ngo ntahaheruka. Si uba wumva nta soni ufite? Wadushaka Ese kudushaka bite? iki? Mbega umugabo! Dore. Dore ye, wagira ngo Dore ni uriya umugabo. nawe, dore neza. Maze rero wagira ngo Dore babarogeye. umwiryo. Mama, maze nkubwire, wagira barabaroze. Reba uriya, nyabingi z'iwabo zirakwishe. Uraho. Ariko umenya urandana. yarakuroze. Natwe twari tumeze Umenya neza. uno mugore ararwaye inzaratsi, kuko Umugore abataraguhaye ararengana. inzaratsi. Umugore ararengana, ahubwo umugabo ubwe nta kigenda. Uyu urabona hari ikigenda. Niba bikunaniye ariko watubwira. Yavuga. Watubwira. Akajya kwigira. Umuntu akamenya ko ari wenyine, tukabimenya. Ubu tuvuge ko mwavuye iyo muvuye mu Ande? misozi muje Ko njyana kugira ngo nkagusanga muteze n'abagore akagara. bawe. Mwagiye mwiyubaha, Winjira mukamenya mu agaciro bagore be. kanyu. Ni ukubona ipantaro yicaye mu ntebe, nawe nta mugabo uhari. Bite se, wa mugabo wawe uramuheruka? Uko niko nakabaye nkubwira, kuko nta Nanjye mugabo. ni uko nguko nari mfite Ni gahunda yo ukuri. kuza kukubaza. Yego ye. Yego, ese madamu? Murabiharaye. Ariko uzi ko ushobora kuba wiharaye wa mugani. Ariko Twe tubitinzemo, twabimazemo igihe. Yakurongoye nyuma yacu. Kabisa. Aracyaguharaye, aracyaguharaye. Ikibazo gihari ni ikihe gituma umugabo wanyu ataha? Ni ukubera iki nyine ahubwo? Ubwo Uyu ni mupapa niba ari ukubera n'umuhungu, iki? sinzi. Aza akahaguma. Maze ukamwemerera. Njyewe nararezwe, mfite mama wanjye, hari ibyo yampaye bituma mbasha kubaho kuko Yego se mama we. Wowe ufite nde? Mfite mukadata, nanjye yahingishije Ni ubucuti. mukasa. Sore, umva gato Ufite muvugire. nde wowe? Yego se di, ubwo ya magambo batubwiraga ngo chéri. Ibyo babitubwiye kera. Turadusanga hano. Babitubwiye kera, babitubwiye kera. Natwe tugaramisha ni umuntu ngo ni umugabo, ni umugabo nyine. Ntabwo urya. Inzara izi nzara nari mfite. Ahaha inyama we. Noneho wenda harimo imisatsi. Ibi ni byo mugaburira, nawe ujye umutekera imisatsi azahaguma. Mpamvu iki? Niba atazi iwawe ntazi iwanjye, ni iyihe? Umugore akazi guteka. Sha, umva. Ko se ntabyo tuzi? We ntabyo uzi. Ndetse mbaze mubwire, uyu mugabo ndetse tukamwica. Ni uko nta bushobozi. Njyewe hari umukecuru nzi waturogera. Bambabare, bari abagore bashaka ukuntu bakura hano. Rero reka nkubwire, bari abagore ntabwo nshaka amagambo yabo, sinzi pe, ntabwo nakubeshya. Ahubwo mba nibaza, nta kintu ntaba nabakoreye. Nibo baba heza. Kijyanye n'iki? Nibo baba heza, uzi amazu batuyemo, ibiryo baba babifite, nta kintu babuze. Ariko nibaza impamvu amashyari n'ibiki bituma bahora baza gutera induru hano iwawe. Maze kurambirwa kabisa aho bigeze. None turabigenza gute? Uzi ikintu gihari? Koresha technique zawe zose. Ahubwo reka ngusabe ikintu: koresha imbaraga zawe zose n'ubushobozi, sinzi ukuntu uri bubigenze, umfashe ubavane hano. Mana nyagasani, ubwo se wambabare ugashaka ukuntu ubigenza. Ndakora iki? Ndiga niba Ntabwo ari nkeneye, nta n'umwe nkeneye kujyana nawe. Nkeneye kumarana nawe igihe gihagije. Chérie, reka mba ngukumbuye, reka nanaziranshize, sinjye uzarota. Ntako bireke, wamfashije ukabikora gutyo. Urabizi ko ngukunda chérie, sibyo? Reka nshaka aho njye ngiye kuba ngiye, hanyuma nibitungana bamaze kugenda umbwire, sibyo? Sawa love, ndagukunda. Ndagukunda cyane. Ubikore nyine neza kandi uhite umbwira ngaruke. Yego. Sawa. Akidufite turi babiri. Ntacyo Ntiyaduhazaga. byari bitwaye. Yazaga iwanjye, akaza akaza n'iwawe. Iwawe ntitwigeze tumubura. Ese reka nkubwire, ubu ntabwo uremera ko uburozi bukora? Ashobora gukora. Umugabo baramuhunitse, ubu ari mu ihembe no mu Wowe ukuntu icupa. adusuzuguye, wowe ukuntu adashaka kutuvugisha, Reka nkubwire wowe ukuntu adusuzuguje uriya mwana w'umukobwa. Rekana n'umwaka, ngewe hari umukecuru nzi, nazamubwira akadufasha akamudushyira mu icupa. Ko nize Izi kubibona nyama? muri filime. Uraziheruka? Inyama. Aha ry'inyama. Ni inyama se ko ari imitsi? Iyi ni imitsi, ntabwo ari inyama. Ndi kwibaza, wowe si uko nguko yabitetse, ntabwo uzi kubiteka? Ndabizi ubiteka. Hari ibya Nabiteka. danger. Ntabya. Mwese bambwira ko uriya mugabo ari iki cyamuhejeje kuri uriya mukobwa, ko biriya kose kirahari. Ni uburozi. Kirahari. Ahubwo reka nkubwire. Uriya mwana w'umukobwa Ni uko yazanye kino iki? kigore Ko twe twaramworoheye. Ntabwo ari bwo. Ahubwo se tutongera izindi Si mu nyama. rugo rw'umugabo wacu. Tutongera izindi nyama. Rega uretse umutima mubi n'umururumba Twe nta roho mbi tugira. wazanye, nta roho mbi, ntitwigeze tubaho turyana, twarakundanaga. Ahubwo utangiye kutwangisha umugabo wacu, ntukireka ngo Basi mureke twese tuganire. Bon appétit, bébé. Nashyiraho izindi nyama, shyiraho inyama. Oya, nta by'inyama, banza urye niba ingata bikorogeramo. Reka mbagire inama, sibyo? Mwese umugabo dufatanyije ni umwe, sibyo? Aho ubundi Wambwiye ko buretse ufite buretse mukase. Buretse ubundi mu busanzwe ugira umutima mwiza cyane, ubujajwe uri Njyewe ngira kutuzana. umutima mwiza pe. Ah, Njyewe usanga ari mama wanjye uburyarya. yandeze neza, ama n'imiti ituma nubaka urugo rugakomera. Rero namwe inkuru. ndagira ngo nyine mbabwire, niba mushaka kubaka urugo, ndabahereza ku muti nkoresha, byibuze niyo yagera rimwe mu rugo rwanyu. Yego Rwanda, ufite imiti? Yatwereka, ariko yatwereka tukareba. Njyewe ntabwo ngira umutima mubi. Niyo mpamvu atarakeza. Dore ngutu tuno tubuye, muratubona? Amabuye urayateka? Umwe arafata dutandatu, undi afate dutandatu. Wowe mu gitondo nka saa 10 uzajya ugafata ugashyire hasi. Nimvuga hasi numva Hasi ibintu y'igitanda? byinshi. Mu gitsina? Mu Hasi bintu byawe. Okay. Mu bintu byawe, akandi ugashyira munsi y'ururimi. Nawe niko uzajya ubigenza, hanyuma byibuze Aba ari umugabo iki? wanyu azajya aza aharare rimwe Rimwe? cyangwa kabiri. Ariko si iryo rimwe ryo waribonaga? Umva. Ngiye nkugira Njye inama. ntago ndoga. Wowe kataduhaye. Ahubwo- Ubu uzajya tumaze akahaguma. Akajya kuduha amabuye. Nanjye ariko Nyagutsindwa akatubwira n'Imana. ngo azajya aza aharare rimwe, we Oya, katarare. tureke bya Turadufata. rimwe, njye n'iryo rimwe sindimukeneyemo. Uyu muti Kubera murawufata iki ujya cyangwa kuduha ntabwo amabuye? muwufata? Ayo mabuye wowe urayakoresha? Urayakoresha? Yego. Niyo Ni mama nyubakira urugo. wayaguhaye? Twayarya tugapfa. Ntabwo uzapfa, ntabwo nenda Abagore ni kubica. uku bapfa ngo bari kurya amabuye. Nanjye niyo mpamvu umugabo wanyu aguma iwanjye, nuko Katorore. akoresha buno buryo. Katurore. Ndaguha dutandatu. Turi twiga. Okay, Yaduhaye, waduhaye byose. Duhe. Zana nirire. Reka Nawe ngahereze ndamuha. uyu mugore mukuru Oya, ngo tujye muraza kutwongeraho inyama. kwigabanira. Nadushyireho inyama. Inyama ariko wowe uzi ko bazifite iriya mitsi niyo Utwo ushaka. ngutwo rero tuzabakorera icyo mwifuza. Kurya. Ayo mabuye yawe. Simunyuzwe? Murishimye se basi? Dutandatu utu mubwira. Yewe, nkubwize ukuri. Namubwira se? Icara, agabanya ubunuza bwo gushyuha nawe. Ubu se urumva ibintu uyu mugore akubwira ari byo? Nabwira umugore wacu hagati Ahubwo reka- yanjye nawe. Reka Ubu washyushye. mwongerereho Ubu ibindi byo uretse kurya. gato, njyewe izo mpuhwe zawe ndi kuzikemanga. Ubu ngubu ayo mabuye baguhaye, Ndapfa kugenda urumva ushyushye ugiye kujya ngerageze. kuyakoresha? Ndapfa kugenda ngerageze, wowe tumutahane agende ari iwawe. Njyewe Ikibazo reka nkubwire. cyanyu ntabwo mwumva inama Reka dukemure mbagira. bino bibazo, nta kibazo, tugenda tuyakoresha ayo mabuye, sibyo? Ariko reka turye duhage kuko nta posho. Nyine reka mbongerereho ibindi murya ibyo kurya byinshi. Uraza umuzanye. Yego. Nawe umubwire. Ariko reka nkubwize azi. ukuri, tureke Kuko n'iby'ibiryo. turamutahana. Sibyo? Kugufata umuntu akajya kugushyira mu nzu nta bintu byo kurya bihari, biriya ni uguhimana n'umuntu we. Basi ndamubwira ntazo. Ese basi Aze hano. utagize impuhwe Naze ngo hano. namubwira ati jya uboherereza Zana hano ibyo amafaranga yo bintu. guhaha. Ni agacenya. Uzi ko wa mugore w'ukuntu aya mabuye nayamubonanye? Arakora. Niko yambwiye ngo arakora. Ntabwo atubeshye none? Mbega umugore! Ntituyamusubize kandi ntitumusiga aha, twaba tubaye injiji. We, ahubwo reka nkubwire, imbabura tumucire bugufi. Ntabwo ngiye Umugore musiga. atwigisha. Njyewe ngiye kumusaba imbabazi, muryameho, mubwire ni niwe mugore namenye, niwe mugore w'umunyabwenge ubaho, niwe mugore w'umwana mwiza, niwe mugore wenyine uri ubuzima nkeneye. Mureke n'amaguru. Umugore ni umwicanyi, narakubwiye. Nakubwiye ko umugore ari umwicanyi, narabikubwiye, narabikubwiye. Washyirikana n'ikigega. Biri sérieux? Ahubwo nikanze, nyakwikanga. Oya oya, yakoze ibintu sawa, nawe yavuga ati narakubwiye n'ubu. Yari ari gusekura. Yego. Bayamumeneho. Gapo, egekaho. Bagiye kuyamumena Oya, wenyine. voma andi, voma andi, voma andi mazi. Ketchup garuka muri izi mfe. Garuka mani. Babehe ku mitwe. Garuka mani. Garuka hano inyuma gato, bro. Nari narabikubwiye ko umugore adashobotse, nari narabikubwiye, ibyo wakora byose. Ingegera. Mama mene handi. Action. Washyirikana n'ingegera. Tumusige. Sirikana n'ingegera tugende. Ariko aho nzagufatira ntabwo bizemera, ntibizakunda. Fungura.